Yesu ashimwe bene data, bakunzi ba cyano Ijwi ry'Icyizere, ndongera kubiyegereza muri uyu mwanya kuri cyano yanyu. Uyu munsi dufite umutwe w'amagambo uvuga ngo iyo Imana igutoranije hari ibimenyetso byerekana ko iri kumwe nawe. Hari ibintu bibiri ikora kugira ngo yerekane ko iri kumwe nawe. Rero icya mbere yerekana ko iri kumwe nawe, aya magambo tuyasanga muri Yesaya 43 ku murongo waho wa 2. Ikintu cya mbere yerekana ko iri kumwe nawe ni uko nunyura mu mazi izaba iri kumwe nawe. Twese turabizi ko amazi ni ikintu gifite imbaraga mu buzima bwacu. Amazi afite, nubwo waba ufite ibiro 200, abasha guhirika ikintu cy'ibiro 200. Kandi kumenya ko amazi afite imbaraga, abasha kukumanura akagushyira hasi muri ibyo biro, ukagaruka ureremba nk'ishashi, cyangwa akaguhirika nk'uhirika ubusa, akagutembana. Ariko icyerekana ko Imana yagutoranije kandi iri kumwe nawe, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntabwo ayo mazi azadutembana. Ni ukuvuga ngo muri ubu buzima turimo hari imbaraga zimeze nk'imbaraga z'amazi zishobora kudutembana, ariko ikizerekana diferanse ni uko amazi yo muri iyi si ahurura, amazi atemba atazigera adutembana, kuko Imana izaba iri kumwe natwe. Azatembana abandi batayizi cyangwa itatoranije, ariko wowe yatoranije ntabwo azagutembana. Nagerageza gushaka kugutembana, Imana izaba ihari, izakurokora, izagukiza, kuko ni isezerano yasezeranije abayiringira, abo bose abo yatoranije, abo yiremeye ikabashyira ku ruhande, abo ngabo ntabwo amazi azigera abatembana. Bene data bakunzi b'Imana, ibyo waba ucamo byose ndagira ngo nguhumurize. Ushobora kuba uri mu ntambara z'ubukene, ushobora kuba uri mu ntambara z'abanzi, ushobora kuba uri mu ntambara z'ibikurwanya ibyo ari byo byose. Ndabizi birahari muri iyi si, ntabwo byabura, ariko ibi byose bishaka kugutembana, ushobora kuba hari abantu bakurwanya mu kazi bashaka ngo bagutembagaze, ariko ntabwo bazakubasha mwene data, kubera ko Imana iri kumwe nawe. Ayo mazi urimo ntabwo azakubasha, kuko Imana iri mu ruhande rwawe. Humura, Imana izakurinda, izakurokora. Ingingo ya kabiri ni umuriro. Murabizi ko umuriro, nubwo igiti cyaba gifite ingiga nini, nubwo inzu yaba ari nini ingana gute, yifashwe n'inkongi y'umuriro, iyo nzu irashya igakongoka. Iyo turi muri iyi si, uko waba ungana uko ariko kose, ntabwo umuriro ugutinya, nta kintu na kimwe kigutinya. Ibibazo biraza bikakwituraho, bikagutwika, bikakumerera nabi. Ariko hano ijambo ry'Imana riraduhumuriza, ridusubizamo intege, ritubwira ngo nunyura mu muriro ntabwo uzashya, kuko Imana izaba iri kumwe nawe. Yewe n'ibirimi byawo ntabwo bizakugeraho, ntabwo bizagutwika. Humura rero, turabizi ko muri iyi si harimo umuriro w'ibibazo byinshi. Bamwe bari mu muriro w'ubushomeri, abandi bari mu muriro wa minerivare, abandi bari mu muriro w'ubukode, abandi bari mu muriro w'indwara, abandi bari mu muriro w'ubukene bw'amafaranga, abandi bari mu muriro wa za divorce, abandi bari mu muriro w'intambara za politiki, abandi bari mu muriro w'ibibazo bitandukanye by'ingeri zose. Ariko humura, wowe ni Imana yaraguhamagaye, Imana mugabane w'isi, ikakuvana mu nda ya nyoko, ikaba yaragushyize hano ku isi. Ndakubwiza ukuri, no muri uwo muriro muzaba muri kumwe. Niba yarabanye na Daniyeli hariya mu itanura ry'umuriro i Babuloni, nawe izabana nawe. Niba yarabanye na ba Yohana, babashyira mu ngunguru z'amavuta ngo babateke ntibapfe, bagasohoka muri za ngunguru abantu bakababona, uyu munsi tukaba tubavugaho, ntabwo nawe uzashya, uzabaho. Niba Imana yarakurokoye ibikuta, ikakurokora muri jenoside, ikagukiza amasasu, ikagukiza imipanga, humura, Imana izabana nawe muri uwo muriro wose wagiye ucamo w'intambara n'amateka mabi. Humura, Imana iri kumwe nawe, ntacyo uzaba. Kandi ni isezerano duhawe, ni isezerano duhabwa, ni isezerano tuzakomeza guhabwa abo bose biringira izina ryayo, abo bose bazi neza ko Imana yabatoranije ikabashyira kuri uyu mubumbe. Ndakubwiza ukuri, n'aho wanyura mu mazi, n'aho wanyura mu muriro, ntabwo uzashya. Humura, Imana izagendana nawe. Urakoze cyane. Wowe ukomeze kumvira Imana, ukomeze kuzirikana ko yaguhamagaye, ukomeze kugendana nayo, ukomeze kuyumvira no kwitondera ijambo ryayo. Urakoze cyane, murakoze, murakarama.